Tuti mukundwa ukurikiye ubutumwa bw'ibyiringiro by'umugisha ndagusuhuje. Ubuntu n'amahoro biva ku Mana Data twese no ku Mwami wanjye Yesu Kristo bibane nawe. Nguhaye ikaze mu mwanya wo kwiga ijambo ry'Imana. Ikaze mu mwanya wo kwiga amateka yaranze itorero kuva ryashingwa kugeza uyu munsi ndetse no mu gihe kizaza. Tugeze ku cyigisho cya 41. Ni mu nsanganyamatsiko ivuga ngo uko Imana izayobora itorero ryayo. Aho ingingo y'uyu munsi iravuga ngo iyerekwa rya mbere rya Ellen White, umugabane wa kabiri. Ndakwibutsa ko ubushize twabonye umugabane wa mbere. Isomo ryacu ry'uyu munsi riboneka mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa igice cya kabiri umurongo wa 11. Haranditse ngo Imana iravuze iti uku niko bizaba mu minsi y'imperuka. Nzasuka ku mwuka wanjye ku bantu bose, kandi abahungu n'abakobwa banyu bazahanura, n'abasore banyu bazerekwa, n'abakambwe babarimo bazarota. Ese ninde wanditse igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa? Igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa kirimo inkuru irimo ibice bitangaje. Ni inkuru ifite umugambi. Iki gitabo gisubukura ubutumwa bwiza bwanditswe na Luka kikabukomeza. Cyerekana ko umurimo mushya w'Imana ku isi utarangiranye no gusubira mu ijuru kwa Yesu. Umurimo ukomeza binyuze muri Mwuka Wera wasutswe ku bayoboke be bakiranuka. Ibyakozwe n'intumwa nicyo gitabo cyonyine cyo mu Isezerano Rishya kivuga inkuru y'ibyabayeho mu myaka 30 ya mbere y'ubuzima bw'itorero, ubwo abayoboke ba Yesu biyongeraga bakava ku itsinda ritoya kandi ryakoreraga mu bwoba ryihishahisha, maze bagahinduka ihuriro rinini ryakoraga cyane, ryari ryarahawe imbaraga na Mwuka Wera yo kubika ibihugu byose. Nubwo umwanditsi w'ibyakozwe n'intumwa atavugwa, hari ibice binyuranye bya kiriya gitabo bigaragaza ko ari umuntu wagendanye na Pawulo. Ibi tubibona nko mu gice cya 16 umurongo wa 10 kugeza uwa 17 ndetse no mu gice cya 20 umurongo wa 5 kugeza uwa 15. Pawulo ubwe avuga Luka umuvuzi ukundwa, mu mvugo igaragaza ko Luka yari umunyamahanga, ni ukuvuga utari umuyuda. Tubona nko mu rwandiko rw'Abakolosayi igice cya 4 umurongo wa 14. Uyu Luka rero akaba ari we wemejwe n'itorero rya mbere nk'umwanditsi w'ubutumwa bwiza bwamwitiriwe hamwe n'igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa. Ninde se wandikiwe iriya nkuru kandi hari ryari? Ese byabereye hehe? Igitabo cy'ibyakozwe kimwe n'ubutumwa bwiza bwa Luka yandikiwe mbere na mbere uwo yise Teofilo, ni ukuvuga inshuti y'Imana. Bamwe bavuga kuri ya Teofilo wandikiwe ari izina Luka yahaye abakristo muri rusange, ariko mu by'ukuri ashobora kuba ari umuntu wihariye w'umunyacyubahiro yandikiye, kuko muri Luka igice cya mbere umurongo wa mbere amwita Teofilo mwiza, mwiza rwose. Kandi iriya nyito mwiza rwose yari inyito yahabwaga abanyacyubahiro ku gihe cya Luka, yari nk'inyito nyakubahwa muri iki gihe cyacu. Teofilo rero ashobora kuba yari umukristo w'umunyacyubahiro w'umunyamahanga waba warateye inkunga Luka mu kwandika biriya bitabo. Igitabo cy'ibyakozwe cyanditswe mbere y'urupfu rwa Pawulo mu mwaka 67 nyuma ya Kristo, cyanditswe hagati ya 62 na 63 nyuma ya Kristo, kandi Luka yacyandikiye i Roma. Noneho reka turebe ubusobanuro bw'uriya murongo uboneka ku murongo wa 17. Reka noneho turebe uriya busobanuro bw'uriya murongo wa 17 w'igice cya kabiri. Muri buriya butumwa bwo mu gice cya kabiri umurongo wa 17 kuri Pentecote, Petero yakoresheje mu mbaraga ubuhanuzi bwa Yoweli igice cya kabiri umurongo wa 28 kugeza 32 bwari bwarasezeranyije ko hazabaho gusukwa kwa Mwuka w'Imana mu minsi y'imperuka. Petero rero yashatse kugaragaza ko mu gusukwa kwa Mwuka Wera ku bantu bose, Imana idatoranya, ntitoranya imyaka y'abantu, ntivangura ibitsina ndetse n'ibyiciro barimo.
ahubwo mwuka asukwa kuri buri muntu wese bivuze ko Imana izakoresha abantu b'ibyiciro binyuranye mu kugeza agakiza kuri bose. Bite se na rya yerekwa rya Ellen White? Ku buryo butunguranye, iyerekwa rya mbere rya Ellen ntabwo ryarebanaga n'iby'ubuturo bwera cyangwa se kwezwa kwabwo, ahubwo icyo ryari rigamije cyari ugukomeza abadivantiste bari barayobotse inyigisho za William Mireri no kubaha ibyiringiro no kubahumuriza. By'umwihariko, ririya yerekwa ryatanze ubusobanuro ku ngingo zinyuranye. Bwa mbere, ryagaragaje ko ihuriro ryabo ryari rishingiye ku itariki ya 22 Ukwakira icya 1844 nk'itariki yo kugaruka kwa Yesu. Ritari kosa kwihuriza hamwe, ntabwo byari kosa, ahubwo ko itariki 22 Ukwakira hari ubuhanuzi bwasohoye. Niyo mpamvu rero Ellen White muri ririya yerekwa yabonye umucyo urabagirana wari inyuma y'abadivantiste bari mu rugendo rugana mu murwa wari wubatse ku iherezo ry'inzira. Ngira ngo uru rugendo twararubonye mu cyigisho cy'ubushize. Uriya mucyo rero wari wo gufasha abadivantiste bari bamaze gucibwa intege n'uko Yesu atagarute kuri 22 Ukwakira nk'uko bari babyiteze, wari wo kubayobora mu gihe kizaza. Icya kabiri, iyerekwa ryagaragaje ko Yesu azakomeza kubayobora ariko bari bakeneye gukomeza kumuhanga amaso. Kubw'ibyo rero, abadivantiste bari bafite ibintu bibiri bagombaga gutumbira ngo bibayobore, ari byo ibyabaye mu kwezi k'Ukwakira mu mateka yahashize habo, hamwe no gukomeza kuyoborwa na Yesu mu gihe kizaza. Icya gatatu, ririya yerekwa risa n'iryashakaga kubumvisha ko hazacaho igihe kirekire kiruta icyo bibwiraga mbere y'uko Yesu agaruka. Icya kane, ririya yerekwa ryagaragaje ko ari ikosa rikomeye kureka ibyo banyuzemo mu gihe cyashize mu ihuriro ryo mu cya 1844 maze ngo bavuge ko bitari biturutse ku Mana, bakavuga ko bitari biturutse ku Mana. Ababyanzuye gutyo bakavuga ko bitari biturutse ku Mana baje kugana mu mwijima w'iby'umwuka maze bayoba inzira. Iyerekwa rya mbere rya Ellen White ryasize amasomo menshi y'ingenzi, ariko zirikana iki ngiki: ntabwo ryigeze ryerekana icyabaye kuri iriya tariki 22 Ukwakira icya 1844. Ubwo bumenyi bwagombaga kuzasobanuka neza binyuze mu kwiga Bibiliya. Aho gutanga ubusobanuro bwabyo nyabwo, iyerekwa rya mbere rya Ellen White ryagaragaje gusa ko Imana yari ikiyoboye ubwoko bwayo nubwo bwari mu bihe byo gucika intege n'urujijo. Ririya yerekwa ryari ikimenyetso cya mbere cyo kwita ku bantu bayo mu buryo bw'ubuhanuzi no kubayobora binyuze muri Ellen Harmon, ari wabaye Ellen White. Insanganyamatsiko y'Imana iyobora ubwoko bwayo mu bihe by'akaga n'imitego byo mu mateka niyo yabaye insanganyamatsiko y'umurimo wa Ellen White. Yaje kugaragazwa cyane n'imizingo 5 y'ibitabo y'ingenzi igaragaza amateka y'ubuyobozi bw'Imana kuva icyaha cya kwaduka, bivugwa mu gitabo cye cyitwa Abakurambere n'Abahanuzi, kugeza ku musozo w'umugambi w'Imana uvugwa mu gitabo nanone Ellen White yanditse cyitwa Intambara Ikomeye. Uyu munsi jye nawe dukwiriye gushimira Imana kubw'ubuyobozi bwayo. Dukwiriye gushimira Yesu kubw'ubuyobozi bwe buhoraho ku itorero rye. Biracyaza. Uyu munsi nadusubikiye tuzasubukura ubutaha. Wari kumwe na Eric Ruhangana. Mu gusoza rero, ndagusabira ngo Imana yanjye ibane nawe kandi ikomeze kuyobore mu ijambo ryayo mu izina rya Yesu. Amen.